muraho muraho neza cyane murakomeye umuryango wanjye wawe njyewe aho tubidondendabasuje murakaza neza cyane nimba uje hano bwa mbere ngewe n'ifani hano tuvuga ku bintu byinshi byinshi cyane bitandukanye uyu munsi rero ngiye kubereka amavuta meza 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 aya mavuta ariko ntibwira ngo meza ubyumve ni mwene ya mavuta agufata utiriwe unashyiramo giserine mwene ya mavuta yagenewe abantu bafite uruhu rwumutse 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 cyane nimba uri wa muntu ujya utemagurika kubera ko uruhu rwe rwumutse cyane wabuze amavuta agufata uruhu rwa ukaba ubona rwipfunyarika kubera ko uruhu rwe rwumutse cyane amavuta ntajya apfa gufata ntaya mavuta ugomba gushaka sibyo twajya hagiye rero namba wani namba wani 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 ayo nita namba wani ni aya ngaya ni aya mavuta ya rahoshipoze iyi ripikari yanditseho ngo ni yureya gatanu ndagira ngo muyarebe neza impamvu nuko rahoshipoze bagira amavuta menshi menshi cyane kandi yose yenda kumera kimwe aya ngaya yanditseho ngo ripikari muri kubibona ngo le” ureya yu handitseho iyi yu nyine murayizi nayivuzeho cyane senke plus sibyo mu gihe hari ayandi aba yanditseho le gusa nta kindi cyanditseho hari ayandi aba yanditseho ripikare reya iyi ngiyi ariko nyuma yaho nta kindi cyanditseho hari mbese agiye ari menshi menshi yenda gusa niyo mpamvu ugomba kuyareba neza nimba ushaka kuyakoresha ugakoresha aya ngaya yanditseho gutya neza neza sibyo aya mavuta mbabwije kuri inshuti zanjye maze kuyahereza abantu benshi benshi cyane nta muntu n'umwe n'umwe nari ntaya ahangaha ngo ntayakunde nta n'umwe nari nabona kugeza kuri iyi saha ni ukuvuga ngo utangira kuyisiga ugahita uyakunda kubera ukuntu aragufata uruhu rwawe ukabona rufite amazi uruhu rwawe ukabona ruri uruhu rwawe mbese ukabona rwose ayo mavuta yagufashe rero niba uri umuntu wabuze amavuta agufata uhita ushaka aya mavuta aya mavuta rero agurirwa he aya mavuta mu busanzwe agurirwa muri farumasi n'imba utuye muri bya bihugu bitajya bigurisha bita amavuta muri farumasi ubwo nyine ni ukujya kuyashakira muri zira supermarket cyangwa ibityo ukayagurira kuri on, online ariko ubundi ni amavuta agurirwa muri farumasi ku bantu bari mu rwanda kuri riashop dcom aya mavuta arahari uyashatse wayabona nta kibazo si byo dukoago iyi niyo namba one amavuta meza meza cyane agenewe abantu bafite uruhu rwumutse cyane hano ndi kuvuga ku mubiri ariko uramutse n'uruhu rwera rwumutse cyane mu maso wayakoresha nta kibazo kuko ni amavuta meza ibintu byose birimo ni ibintu byiza ntabwo ari amavuta atukuza iki tucyumvikane ntabwo ari amavuta akesha ngo atukuza cyangwa agire uterurerekada ni amavuta meza cyane nta mpumuro afite nta bintu byo kwica uruhu rwe na bimwe na kimwe na kimwe kirimo ahubwo harimo ibintu byagenewe gusana uruhu rwawe sibyo aya ngaya rero ntayamaraho isaha yose ndi kuyavuga ariko wenda nzayagaruka ukabona ko ari videwo yayo ukwayo reka dukomeze namba tu namba tu amavuta ya kabiri twagiye ni aya mitideli iyi mitideli yanditseho ngo ni re idarata o de pantenolo sibyo ni ukuvuga ngo aya mavuta impamvu nagize nimero kabiri ngira ngo abenshi murahitamo ubimenya kubera ko n'ayo akozeho videwo aya mavuta akora ibitangaza ku bantu bafite uruhu rwumutse cyane ni bafite n'ibibazo by'uruhu urugero nyine ibingi binarabivuze iyo umuntu afite ibintu byo kwishimashima abantu benshi cyane bafite uruhu rwumutse rwumutse cyane iyo rwumutse rwumutse cyane ubushobora gutangira kuzana ibintu byo kwishimashima aya mavuta ari mu mavuta ya mbere ahita bikiza ako kanya ndavuga ariko kuyakoresha uyu munsi ejo kwishima bikaba byashize ni ukuvuga ngo ni amavuta meza meza cyane abantu bafite uruhu rwumutse rwumutse cyane arabahira noneho ikintu kimwe cyatumye ntayashyira ku mwanya wa mbere ni iki ni ukubera ko iyo umuntu afite uruhu rwumutse abantu benshi aba ashaka kuba agisiga amavuta akabibona ko ayo mavuta ariho ku ruhu rwe sibyo mu gihe aya ngaya yo ntago ari uko ameze iyo umaze kuyisiga ntago ubona yasigaye ku ruhu rwawe uba ubona uruhu rwawe yego rufite amazi nta kibazo rufite ariko amavuta ntago uba uri kuyabona ni mwene mbese ni amavuta ya ba bantu bakunda kwisiga amavuta ku buryo nyine agushiraho ntiwikoreho ngo wumve ngo wagira ngo ngo ufiteho amavuta cyangwa ngo wirebe ubone uri murayaga oya ntago atuma uyaga si byo ni ukuvuga ngo ariko koko aragenda abantu nabo aya mavuta abantu bose nayahaye nabo barayakunze kubera ko agenda aguhereza rwaru kuri ufite amazi buhoro buhoro si byo noneho kandi akaba agenda akiza ibibazo byinshi by'uruhu nk'uko na rimaze kubivuga ibintu byerekeranye no kwishimashima ibintu byerekeranye n'ubuheri ku ruhu ibintu byerekeranye n'ibihushi ku ruhu ibintu nk'ibyo ibibazo byinshi by'uruhu iyi depantelor nayo narayisobanuye cyane ukuntu ari product nziza nziza cyane mu mavuta kubera ko yagenewe gusana uruhu sibyo aya mavuta rero nayo ni uko nguko ubusanzwe busanzwe ni ukuyagurira muri pharmacy ariko ku bantu bari mu rwanda kuri iriya shopu doti komu nayo akaba ahari nta kibazo uretse ko nayo akoreyeho viduo ndende ndimo ndabyerekana n'ibintu birimo byose ni amavuta wasigaye n'umwana mutoya w'uruhinja nariya amavuta yose ndi kwerekana uyu munsi ni amavuta asanzwe ni amavuta wasiga n'umwana mutoya mu gihe ubu utahanze abakorera videwo y'amavuta adasanzwe ariko aya ngaya ni amavuta asanzwe umuntu uwo ari we wese yayisiga yaba ari umugabo yaba ari umugore yaba ari umwana mutoya yaba uwo ari we wese yayisiga twagiye rero reka duhite dukomeza kuyakurikiyeho Amavuta ya gatatu ni aya ngaya aya ngaya nta n’ubwo ndibwirirwe nyavugaho cyane kubera ko ubanza baze kuyakoraho nka videwo nk'igihumbi nayo ni amavuta ya rahoshipoze yitwa yitwa ripikare bome ape purisi emu bino bintu bya bya rahoshipoze ni uku cyane kubera ko nk’uko ari maze kubivuga nko kuri aya ngaya nayo bafite ayitwa ripikare bome ape gusa nanouza, nan plusi M video. Wafite nan yandari ho apè plusi nta emu iriho noneho hakaza hari n'aya ngaya hariho ape pulisi noneho emu niyo mpamvu uba ugomba kubanza ukayasoma neza ikindi kintu gikomeye cyane inshuti zange njya mbona kuri aya mavuta yari aho poze amasabune yayo n'amavuta byose bimeze kimwe mbabwije ukuri yuko ejo bundi nabonye umuntu wanyweherereje ifoto ngo y'amavuta amaze ameza abiri ari gukoresha kumbi ni isabune ni isabune ari gukoresha ntabwo ari amavuta ubwo jya jya isakubitwa n'inkuba ni ukuvuga ngo rero uba ugomba kubisoma neza ugafata iyi foto ukareba niba isa neza neza ibintu byose biriho bisa nk'ibyo uri kubona kuri ayo mavuta kubera ko biba byose byenda gusa sibyo ubwo rero aya mavuta yo bimeze biriya aya mavuta ni amavuta meza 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 cyane nayo ku bantu bafite uruhu rwumutse rwumutse cyane nongere mbibutse ko aya mavuta yose ndi ndikuvugane ndi kuvuga ku ruhu ariko ushatse kuyasiga mu maso aya mavuta yose ndi kuvuga ngo wayasiga mu maso buretse yuko ugomba kuba ufite uru rwumutse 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 cyane aya ngaya yo ni ibindi bindi kugira ngo uyisige mu maso uruhu rwera ubagomba kuba koko rwumutse rwumutse cyane kuko iyo rutumutse bihagije iba ryahita atangira kugutera utuntu tw'uduheri si byo ariko ubundi rwose ni amavuta meza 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 cyane ni ukuvuga ngo rero iyo iraho shipoze ape pulisi emu wenda se kuyikunda cyane kubera icyo utayishyize ku mwanya wa mbere ni ukuvuga ngo hari abantu rwose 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 bafite uruhu rwumutse rwumutse cyane ariko nayo nayibahaye ariko nabahereza yureya bagakunda yureya ku rutigi ape pulisi emu niyo mpamvu nayishyize kuri runo runo rutonde mbese aya mavuta yose dejan kubereka ni amavuta anakoresheje n'amavuta n'ahari abantu ibyo ndi kubabwira rero byose biri guturuka kuri egisipiriyanse z'uko nayabonye n'uko abandi bantu bayabonye byose nabishyize hamwe kugira ngo nshorere kubagira inama ni amavuta meza ijana ku ijana ariko ntago arajya ku rutonde rwa mbere kubera yuko abantu nkurikije izo egisipiriyanse abantu benshi cyane bakunda ari iyakurutaya ngaya ariko nayo ni amavuta meza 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 cyane si ibyo noneho twagiye rero agurirwahe n'ibisanzwe byose nibyoseni byose ni, ni muri faruma waba i mwanda twagye reakuikiyeho yakane mavuta nshuti zanje aya mavuta niyo ndi gukoresha muri iyi minsi abantu bankurikirana um, kuri instagram murabizi ni ukuvango aya mavuta amazi ameza ndimo ndayakoresha kuko nashakaga kubanza kuyagerageza aya mavuta mavuta meza cyane impamvu nashyize kuri iyi liste nikubeao na nameza cyane ku bantu bari mu bihugu bigeze mu gihe cy'imbeho nyinshi sibyo byo mu gihe cy'imbeho nyinshi umubiri umubiri uragenda ukumagana noneho byagera ku ntoki bikaba ibindi bindi, bindi aya mavuta rero iyo uyisize uruhu rwawe umunsi wose rwirirwa rumeze neza nta kibazo sibyo uruhu rwawe rwirirwa rumeze neza rwose nta kibazo bya bintu byo kumagara ukazana umwere hehe na hehe igihe uri kwisiga aya mavuta rwose ntago biba ni ukuvuga ngo iyo uyisize amavuta na yo ntago ari bya bindi ubona ngo eee ngo ngo ndayagirana ngo ntibikirekada urayisiga ugahita ubona uruhu rwawe ruzanye mbese ruzanye kwiga amazi nta kibazo rufite umunsi wose rukirirwa gutyo ni ukuvuga ngo rero aya ni amavuta meza meza cyane nagira umuntu uwo ari we wese nimba uri umuntu nkuko nari rimaze kuvuga uri muri biriya bihugu bikonja cyane aya mavuta ni meza kandi aboneka mu bihugu byose byose ni ukuvuga ngo ikindi kintu na yo afite agahumuro ariko ni agahumuro kadapika ni agahumuro keza ukuntu keza pe kaza ku ruhu rwawe ku buryo ari umuntu wenyine ukwegereye cyane ushobora kumva ku gahumuro ariko ni agahumuro keza nk'unda kandi ikindi kintu na none uruhu rwawe ruba rumeze neza ntabwo ari ko ntashobora kukugira igikara cyangwa ngo ugiye kukugira inzobe uruhu rwawe ruba rufite agata keza mu by'ukuri igihe urimo urakoresha aya mavuta aya mavuta kandi wayavangamo ya karoti n'ibindi kugira ngo ushobore kugira atanoneho rikirere kurushaho sibyo ni ukuvuga ngo rero aya mavuta nk'uko muyibona marke yayo ni iyi biyoterme iyi ngiyi sibyo yitwa oil therapy bom cor aya nayo nagiraga ngo nyerekane neza kuko nabo bafite menshi agiye atandukana kandi yegenda ye kumera kimwe ugomba kureba asa gutya ameze gutya ambese bino byose bigomba kuba bimeze gutya sibyo byo ngo rero nayangaya aya mavuta yo agurirwa n'ubundi mu mashop asanzwe ntabwo agurirwa muri pharmacy ku bantu bari mu rwanda kuri ria dtcom akaba ahari nta kibazo reka dukomeze rero kuko reka nihute, aya nyuma rero y'uyu munsi ni aya mavuta ya serave aya mavuta ya serave selavebome nayo namaze kuyakuraho videwo nyinshi nyinshi cyane ni amavuta meza yidarata uruhu rwawe ahereza amazi uruhu rwawe aya mavuta akaba murabizi ibibazo byinshi cyane akemura urugero nka ba bantu baba barwaye ubuntu bw'umweru ntabwo ari indwara ariko kuri kuntu nyine uruhu rwawe ruba rwarataye amazi cyane ku buryo utangira kuzana utuntu tw'umweru ku ruhu aya mavuta arabifasha mu kubikiza sibyo hari ibibazo byinshi byinshi by'uruhu afasha gukiza kandi akaba koko afasha rwa ruhu rwumagaye rwumagaye kugarura ubuyanja ni ukwabwo mu minsi ya mbere uri kwikoresha ushobora kutabibona niyo mpamvu nayishyize kuri uyu mwanya iminsi ya mbere uri kwikoresha ishobora kutabibona bigatwara iminsi kugira ngo noneho utangire kuyibona ibingibi nayo namaze kuyereza abantu benshi cyane n'icyo kintu namaze kuromarika nanjye nyikoresha aho mu minsi ya mbere ushobora kubona ukagira ngo nta kintu kiri guhinduka ku mubiri wawe ariko ukumara iminsi iminsi uyikoresha ukabona ko koko uruhu rwera uri kuzana amazi uruhu rwera uri kuba rufite itoto kurusha kurushaho sibyo ubwo rero aya mavuta nayo ni bya bindi iyo nayo yuko hari n'abantu bafite uruhu rw'amavuta mu maso bayakoresha kandi akabahira nta kibazo akunda guhira uh, impu hafi ya zose sibyo ubwo rero ni ngayo nguko aya ngaya nayo nuko bayagurira muri farumasi iwab uri mu rwanda kuri rof com arahari uh, ubutaha ubutaha ndashaka kubereka amavuta muri yamavuta ari sipesiyali za hhtvensisi za kina za ki nzaba ndi mo amavuta yabo meza nayo atari mu mavuta asanzwe si byo mwakoze cyane siizajya iyi video mukomeze mugire ibihe byiza naho ubutaha